ndi wajyaga kumva umuntu aravuga ngo barambiye ngo nzaze gusora umwaka urangiye. Umwaka urangiye ntabwo yasobanukirwaga neza umwaka icyaricyo. Twana mwabibonye ko no muri inama icyo kibazo cyagarutse twabasobanuriye umwaka w'imisoro niki. Wenda nabandi batwumva mite mbigarukaho no umwaka utangira kuva itariki ya mbere ya y'ukwezi kwa mbere kugeza itariki ya 31 kwezi kwa 12 uwo mwaka w'ibikorwa byakozwemo. Rero ahangaha nabwira abantu ngo iyo umwaka iyo bavuze umwaka urangiye nuwo nguwo ntabwo ari umwaka w'amavuko nkuko abantu babimenyereye. Icyo tuzakora rero ni kimwe ni ibingibi ni gahunda twatangiye kandi ni gahunda turimo tuzenguruka mu gihugu hose aho twarebye abiyandikishije muri uyu mwaka bari bashya tukababwira tuti dore umwaka wanyu w'isora aho utangira naho urangirira tukababwira uburyo basora none twabwira tuti nyuma y'uyu mwaka muzatangira gusora mu byiciro nkuko amategeko abiteganya. Rero turakomeza ni message cyangwa ni ubutumwa dukomeza gutsindagiraho aho tugenda hirya no hino mu ntara kandi wenda nahangaha mbonereho mbwira abantu bose icyo twita umwaka w'isoresha. Umwaka w'isoresha ni umwaka utangira itariki ya mbere ukwezi kwa mbere ikaranya itariki ya 31 ukwezi kwa 12 aho ngaho akaba ariho abantu bagomba kureba uko ibikorwa byabo byagenze ari nayo shingiro mu by'uko ibyo kumenya ese umusoro bacibwa nuwuhe bigende uko business cyangwa ibikorwa byabo byagenze muri uwo mwaka. Rero turakomeza gusobanura kandi tubwira abantu ngo niba kitiranye umwaka w'isoresha n'umwaka w'amavuko kuko ni ibintu bibiri bitandukanye.